Ndagusuhuje ndakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ndagushimira cyane ko uhisemo kureba iyi video y'uyu munsi nkaba ngiye gusubiza ibibazo bibiri ibyo bibazo bibiri kimwe kikaba kijyanye no guca imyeyo ikindi kikaba kijyanye no kwisiramuza cyangwa se kwikebesha ibibazo byabajijwe n'abantu babiri batandukanye. Hanyuma ikibazo cya mbere kiravuga ngo nagira ngo nkugishe inama mboneyeho no kugira ikintu nakubaza, ese ko nifuza ko umukobwa tugiye kuzarushinga azaba yaraciye imyeyo, ese hari icyo bitwaye kuba yayica? Hanyuma agakomeza yibaza ati ese byaba byamubangamira cyane? Ati bibaye byamubangamira cyane nabireka kuko niba bibabaza sinifuza ko byamubabaza kuko ndamukunda. Ati ntabwo mbishaka cyane ku buryo budasanzwe ariko mba numva wenda byazatuma ndyoherwa kurusha uko yaba atarayiciye, nubwo bitavuze ko niyo yaba atarayiciye bitandyohera kuko niyumvamo cyane, kandi byaba byiza abikoze ari uko nawe bizamufasha kuko ntabwo nshaka ibyishimo byanjye nyine ahubwo ndashaka ibyishimo bya twembi dufatanyije. Ati rero ati ngira inama. Nshuti rero ndagushimira cyane kuba wabajije iki kibazo. Ikibazo kijyanye n'ibintu byo guca imyeyo nakigarutseho kenshi muri video zitandukanye, ushobora gusubira inyuma ukagenda uzireba, hari igihe zagufasha. Hari video imwe nigeze kuvugaho impamvu zatuma uca imyeyo n'impamvu zatuma utayica, impamvu enye zatuma uca imyeyo n'impamvu zatuma utayica. Hanyuma kandi nigeze nanone no kugaruka ku bijyanye no guca imyeyo, kugaragaza ese akamaro byaba bifite nibihe, nakahe, ese byongera iki, ese bigabanya iki. Ibyo ngibyo nabivuze ku buryo burambuye. Niyo mpamvu rero muri iyi video y'uyu munsi ntabwo ndi bubivuge ku buryo burambuye, ahubwo ndasa nusubiza ikibazo cyawe gusa. Uribaza rero niba ngo yabanza agaca imyeyo, bisobanura yuko muri mu gihe cyo kuba mwarushinga, ntabwo wambye imyaka mufite, ariko ibyo byose mwamaze kurenga 21 yemewe n'amategeko, none mwamaze kwemeza ko mushobora kuzarushingana cyangwa se ko muzanarushingana, nta dute ikirimo. Urimo kwibaza rero niba yaca imyeyo, bisobanura ngo ubwo ngubwo nuko atayiciye, kuko yaba yarayiciye ntabwo uri kubaza iki kibazo. Urashaka ko aca imyeyo kandi araca imyeyo ari umukobwa ukuze, umukobwa w'inkumi. Ubundi mu Rwanda rwo hambere abakobwa bacaga imyeyo babitangiraga mu bwangavu bagikura. Ibyo ngibyo bikaba byaroroshyaga icyo gikorwa nyirizina, kubera yuko ni ugukurura nyine uriya mubiri wa hariya ziriya petite lèvres, kandi uko uzikurura umubiri ugikura niko nazo zikomeza zikagenda zirambuka kurushaho, mbese hakajyamo no kurambuka bidatewe n'ingufu zonyine washyizemo, kuko izo ngufu zihura n'uko umubiri wawe urimo gukura. Birumvikana rero iyo ubikoze umaze gukura, ubwo biba bibaye akazi gakomeye cyane, navuga ngo bwikube 2 cyangwa 3 cyangwa karenga, kubera yuko umubiri nubwo imyanya myibarukiro y'umukobwa ikomeza gukura, imyanya myibarukiro y'umukobwa ikomeza gukura kuzageza mu myaka ndetse ya za 50 gutyo, ariko umubiri wawe ntabwo bugikura cyane nka cya gihe umwana w'umukobwa akiri mu bwangavu. Ubundi ku mukobwa waca imyeyo akiri mu bwangavu washoboraga no kuba warekeye aho ugira ngo nta nubwo wagwije, ariko kugenda ukura, uko imyanya myibarukiro yawe igenda ikura, ukajya kubona ukabona ya myeyo yabaye nkaho yikuza, ukabona yarakuze kurusha wowe cya gihe warekeye aho ngaho. Navuga nti rero ugiye kumuvuna kumuha akazi ko guca imyeyo kandi akuze, ntabwo ari igikorwa ukora umunsi umwe cyangwa icyumweru kimwe ngo gihite kirangira, ni igikorwa kimara amezi, gishobora kumara n'imyaka. Urumva rero kukimuha akuze bisa naho ari kumugora. Kubabara bwo ntabwo bibabaza, ariko nanone hari igihe bishobora kubabaza biterwa n'uburyo wabikozemo, bitewe n'ibyo wasizeho, kuko hari ibyo ushobora gusigaho bikaba byakubabaza, bikaba byatuma hatumba. Ari nabyo rimwe na rimwe bashyiragaho kugira ngo nyine bikure vuba, kubera ko iyo habaga hatumbye ukongera ukahakurura byatumaga byihuta. Urumva rero byaterwa n'icyo washyizeho kugira ngo ubabare, ariko hakiyongeraho n'uwo mugogoro nyine wo guca imyeyo nyine kandi uri umuntu ukuze. Nagaragaje kenshi ko bitagira ikindi kintu gikomeye cyane byongera, uretse kuba imyanya myibarukiro y'umukobwa hari ukuntu nyine ihinduka hari inyuma, hagasa naho haje ibindi bintu, wenda imyanya myibarukiro y'umugabo ishobora gusa naho ikoraho, noneho maybe agahita yumva bitandukanye n'ibyo umuntu utaraciye imyeyo. Ariko ibindi byose bijyanye n'igikorwa cyo gutera akabariro twamaze kubona yuko bidaturuka ku guca imyeyo, haba ibijyanye n'ububobere, haba ibijyanye no kuzana amazi, haba ibyo ngibyo byo kuvuga ngo kuryoherwa twarabonye ko ari mu mutwe, ko ari ukuba ukunda umuntu, ko ari ukuba witeguye,
witeguye igikorwa wumva ushaka kugikora, ko ari ukuba uri kugikorera ahantu wisanzuye, ko ari ukuba ugikora wumva igihe cyo kugikora kigeze, utiyiba utagira gute. Urumva ni byinshi cyane bikora mu mutwe kugira ngo iki gikorwa kize kugenda neza. Kuba rero umuntu yaciye imyeyo ni akantu gato cyane navuga ngo kaza kiyongeraho, nabwo biza gukora mu mutwe wawe, bigasa naho mu mutwe wawe bikubwira ngo ameze neza, aruzuye, afite ibintu byose, niba ushaka ari uwo ngo waciye imyeyo. Mu gihe na wa wundi rero ushaka utaraciye imyeyo nawe abonye utaraciye imyeyo aribwo avuga atameze neza, aruzuye, ibintu bimeze neza. Yes, inama nakugira rero nuko niba wabasha kumwakira uko ari ubu ngubu, uko yakuze naho ageze, wamwakira gutyo, kandi wavuze yuko wabishobora kuko umwiyumvamo cyane, byaba ari byiza cyane rwose, utagombye kumushyira ku mugogoro wo guca imyeyo. Hanyuma ikibazo cya kabiri ngiye gusubiza uyu munsi kijyanye no kwisiramuza. Uyu nguyu yarambazaga ngo ese umuntu amaze kwisiramuza cyangwa se kwikebesha circoncision, ese yakongera gukora imibonano nyuma y'igihe kingana iki, cyangwa se uwo muntu akirira no mu gihe kingana iki? Birashoboka ko wabimbajije kubera ko wisiramuje muri iyi minsi, cyangwa se ukaba ubiteganya, akaba ariyo mpamvu urimo kwibaza ese ni igihe kingana iki ngo numve niba nzashobora kukihanganira. Reka nkubwire yuko abagabo bose ntabwo bakirira igihe kimwe, ariko umuryango mpuzamahanga wita ku buzima World Health Organization cyangwa se WHO, wo ubwira abagabo yuko mu gihe wikebesheje cyangwa se mu gihe wisiramuje wakagombye kongera gukora imibonano mpuzabitsina nibura hashize iminsi 42. Iminsi 42 rero ni ibyumweru 6. Muri rusange basanga muri ibyo byumweru 6 cyangwa se muri iyo minsi 42, umugabo wese wisiramuje cyangwa se wikebesheje, yaba ari umugabo nta kibazo na kimwe afite, yaba ari n'ufite ubwandu bwa VIH itera sida, abo ngabo bose muri iyo minsi 42 baba bamaze gukira neza. Hanyuma iyo utarakira neza muri ibyo byumweru 6, ubwo haba hajemo nk'aka complication, haba hari akabazo kajemo, icyo gihe kwa muganga baba bagomba kukurebera bakagira icyo bagufasha. Ariko n'ubundi mbere yuko ibyo byumweru birangira, uba ugomba gusubira kwa muganga kugira ngo bagukurikirane barebe yuko uri gukira neza. Ubundi uba wakagiyeyo nka buri cyumweru kugeza igihe muganga akubwiriye ati ntuzagaruke. Ariko ubundi gusubirayo bakareba yuko uri gukira neza, ko nta infection iri kuzamo, kandi ko hari kuma neza, hatarimo kugukanyaga kugira ngo hatazatera ibindi bibazo mu gihe kiri imbere. Ibyo ngibyo byose kwa muganga baba bagomba kugenda babikurikirana nibura buri cyumweru. Hanyuma uramutse wumva wakize neza mbere yuko biriya byumweru 42 bishira, ukavuga uti rwose ndikumva narakize ngiye gukora imibonano, ugirwa inama yuko wakoresha agakingirizo. Kandi nawe ukiriye kuri iriya minsi 42 cyangwa se wihanganye ntukore imibonano mpuzabitsina iriya minsi 42 itarashira, ugirwa inama yuko mu gihe ugiye gukora imibonano mpuzabitsina bwa mbere wahita utangira gukoresha agakingirizo. Ndetse bakakubwira ngo ubishoboye swati wamara amezi 3 udakora imibonano mpuzabitsina warifashe, cyangwa se muri ayo mezi 3 ya mbere nyuma yo kwikebesha ukaba wakoresha agakingirizo. Biragufasha cyane, bituma ahantu hadashobora gucika, bituma udashobora kugira ibibazo byo kwandura VIH sida ugira ngo harakize neza kandi wenda hatarakize neza, kuko uramutse uhafite akantu k'agasebe cyangwa se ugakora imibonano mpuzabitsina ya nkovu igacika gato hakaza agasebe kuko yari itarakize neza cyane, icyo gihe biba byoroshye cyane ko ushobora kwandura indwara zitandukanye, kuko cya gisebe nyine kiba kibonetse cyaho zishobora kwinjirira. Nguko rero ni icyo ngicyo nakubwira, nuko mu byumweru 6 umuntu aba yarangije gukira, kandi harimo abakira mbere y'ibyo byumweru 6, ubundi nta bakagombye kubirenza batarakira neza. Hanyuma kandi mu minsi ya mbere utangiye gukora imibonano mpuzabitsina, niba uri umuntu warushinze utari bwifate y'amezi 3 yose, ukaba ugirwa inama yuko wabanza kujya ukoresha agakingirizo mbere yuko wongera nyine gukora imibonano mpuzabitsina bunyama ukoreye aho ngaho. Ndagushimiye cyane rero, nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Ndagushimira cyane wowe wakanze subscribe igihe iyi video yari irimo. Wibuke ko gukanda subscribe biragufasha cyane, bituma umenya video yasohotse ukaza kuyireba, ari uko koko ubona ikwenteresa, ubona gushishikaje, yabita gushishikaje kwikomereza gahunda zawe. Hanyuma kandi ndagushimira cyane ujye kwisharinga n'abandi. Ndagushimira cyane wowe wakanze like, ndagushimira cyane wowe wakanze subscribe kera. Imana ikomeze kubaho umugisha.